uburenganzira bw'umwana, iterambere ry'umugore n'umukobwa, kubaka umuryango wishimye, uburinganire n'ubwuzuzanye n'ibindi bitandukanye, nibyo biri mu kiganiro twubaka umuryango nyarwanda. Mbere umugore wo mu cyaro ntabwo arabayeho neza nk'ubu ngubu, kuko mbere hoho habagaho no kwitinya, nk'isarubeti akaba utayambara nk'ubu ngubu. Nange nabonaga ubwanjye nk'uko wambaye n'ipantaro nkabona ko ikibazo kiremereye. Kera umugore yabaga mu rugo gusa, agateka, akahirira inyana, agategura ibyo mu rugo, akita ku mugabo we. Ariko ubu ngubu umugabo acana ugacaha. Ikaze mu kiganiro twubaka umuryango nyarwanda, kiganiro mutegurirwa na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, MIGEPROF. Tariki ya 15 Ukwakira ni umunsi mpuzamahanga wahariwe umugore wo mu cyaro. Mu Rwanda natwe kuri iyo tariki tukaba tuzizihiza uyu munsi mpuzamahanga wahariwe umugore wo mu cyaro. Tuzawizihiriza mu Karere ka Nyaruguru, mu Murenge wa Cyahinda. Mu kiganiro cyacu twasuye aka Karere ka Nyaruguru, tukaba twararebye uko ubuzima bw'umugore wo mu cyaro bumeze, haba mu mirire myiza, mu kurindwa ihohoterwa ndetse n'ahageze yiteza imbere. Urugendo rwacu rero turutangiriye muri koperative Abafite Intego. Iyi akaba ari koperative ikora ubworozi bw'inzuki. Iyi ikaba iterwa inkunga na Women for Women yo mu Karere ka Nyaruguru. Mu by'ukuri rero nababwira yuko umugore wo mu cyaro kuri iki gihe ntabwo agitandukanye no mu mujyi. Usibye kuba mukaraba mukaba mwaturusha gucya cyane, ariko mu rwego rwo kujijuka turiho turakanguka bitewe n'imishinga myinshi igenda itwigisha n'umushinga Women for Women. Kera nta mugore wo mu giturage wagiraga ifaranga, ariko ubu turagurisha ubuki bwacu amafaranga tukabasha gutanga mitiweli, tukabasha kohereza umwana ku ishuri atambaye ibirenge. Muri make navuga ngo hari utufana aho tugera. Mbere umugore wo mu cyaro ntabwo arabayeho neza nk'ubu ngubu, kuko mbere hoho habagaho no kwitinya, nk'isarubeti akaba utayambara nk'ubu ngubu. Nange nabonaga ubwanjye nk'uko wambaye n'ipantaro nkabona ko ikibazo kiremereye, ariko kubona ko iterambere riho iraza ni mu byo mu myambarire no mu myumvire. Kuko mbere ntabwo wajyaga uba wumva wajya no mu nama, ntibyashobokaga. Asigaraga mu rugo, ariko ubu ngubu abagore nibo bafata iya mbere kujya mu manama runaka, tukanabatora benshi bakajya mu buyobozi runaka. Dufitemo n'abadamu ubona ko baduhaye ijambo, nk'ubu dufite urwego rw'abagore. Kuko ubu ngubu nk'umudamu nk'uku afitanye ikibazo na mugenzi we ntabwo bikijya mu buyobozi busanzwe bw'imidugudu. Twebwe tuba twifitiye nk'abayobozi bacu, tukajya mu kagabo k'ababyeyi tukabyigaho uko ikibazo cyanjye kimeye cyangwa cya mugenzi wanjye, tukagikemurira aho ngaho bitagombye kugenda ngo n'abagabo babyumve, twe tukagikemuramo kigahita kirangira. Ntabwo nari nzi kuri SACCO ahariho, ariko ngiye gushima ntarangiza kubabwira kuko mfite agatabo. Nta muntu njya nkina agatabo, nifitiye akanjye ku giti cyanjye. Ubwo rero noneho nkajya nigira ikibeho, nkagenda biguru ntege, hakaba n'igihe ngenda n'amaguru, none umusigaye nanatega. Nk'ubu ugiye ku giti cyanjye, ubu sinari nzi inzuki, ariko nzi amoko y'inzuki. Njyewe nzi kwihakurira, nzi kugereka, nzi ibintu byose by'inzuki, na kimwe ntasobanukiwe. Ni ukuvuga ngo njya mu ruvumvu nta muntu nifashishije, usibye kujyana ibikoresho tugiye gukora umurimo wo guhakura. Ubundi umugore wo mu cyaro yari umugore wahejejwe mu rugo, akumva ko umugore ari uwo kuba mu rugo, akare nimba mufite ububasha bwo kubona iryo tungo, akareba amatungo, akajya mu mirima. Ntabwo twari dufite uburenganzira busesuye bwo kumva nawe wagira icyo ukora, wategereza kugira icyo ubona ari uko uhawe, ukazabona umwenda nimba mwifashije ari uko umugabo yagurishije inka mu rugo, ukazabona umwenda ari uko imyaka wahinze yeze. Ariko ubu ngubu
umugore yumvise nawe ko ari agomba kuhagurukira urugo umugabo acahana ugacaha mugahuriza hamwe umugore akiteza imbere nta mugore ugisabiriza umugore wo mu cyaro mbere ntaho yahuriraga n'ikitwa ifaranga umugabo yaramugeneraga leta y'ubumwe yagiye ishishikariza hose kwiteza imbere nk'abagore bo mu cyaro perezida wa repubulika akabivuga ku maradiyo akanasura abantu agafata ingendo none twarasobanukiwe ubu umugore wo mu cyaro azi kwirwanaho akigura n'igitenge agatanga mituweli akarihira abana n'umugabo agakora ibyo bagahuriza mu rugo rumwe bose kigihe nari umugore umwe wo hasi hari utazi nk'igipfa n'igikira hari uguhinga ngo atere ntabire nkahirira amatungo ibintu nk'ibyo gusa ariko ntabwo nari nzi gukirigita ifaranga ubu namenye gukirigita ifaranga namenye gufata urupapuro nka rumwe wabonye hanze nka ruzinga rukabyara isaro utamena twubake umuryango nyarwanda bamaze kutwigisha bakatubwira yuko iyo wizigamye bikugoboka igihe ugeze mu bibazo bikomeye namenye kwizigama ngenda ngabanya ku mafaranga nkorera nkajya nizigamaho duke duke ku buryo ubu ngubu utantungura ngo ubure amafaranga mu rugo niyo ataba menshi ariko sinaburamo nk'igihumbi mu rugo icyo guteganya kugira ngo umwana nagira ikibazo ashatse ikayi abe yahita yibona byihuse cyangwa se mbe nagana sako mu by'ukuri navuga ngo hari aho navuye hari aho nageze ndetse n'aho nteganya kugera imbere hari kurenza aho mpagaze ubu twahuye turi benshi abadamu bagera muri 60 bumva ko bari abantu benshi baturutse mu midugudu itandukanye noneho tujya hamwe tugahuza ibitekerezo tushyiraho gahunda yo twitorera abayobozi dushyiraho gahunda yo kwizigama turizigama amafaranga 500 njyewe nagiyemo mfite umwana wanjye wiga mu mwaka wa gatatu aratsinda toronkome kuva rero aho ngiriyemo nagumye kugenda nguza nshobora kumwishyurira ubu ngubu ararangiza umwaka wa gatanu ari muri segonderi ubu tuba dufite ibitenge bigezweho ntutinya gufata igitenge cy'ibihumbi 12 gutanga nk'ibihumbi 5 byo kudodesha iriba ushaka tujya tubanakira tujya tureba televiziyo perezidante wacu afite televiziyo tujya tukicarayo tukareba ukuntu mwambaye nakanako ntituzahirwa inyuma n'amateka tugaturamo ubu ngubu nanga ni nk'amese bataho ubwo buretse uze kuza urebe tuba twaryohe tugeze muri koperative rero twagiye tugenda dutangana amafaranga tugatomboza ubwo muri buri muntu twatomburaga umuntu atomburaga 10,000 10,000 nariyongereyeho ngiye ku giti cyanjye ngura ihene ubu ihene imaze kubyara inshuro zirenga imwe ubwo rero iyo hene irabyara isekurume ukagurisha ukagenda ukikenuza ibibazo byo mu rugo uri umukecuru ufite abana abana bajya ku ishuri murabizi abana iyo baranampamagara bakampamagara ntwakaye igihe umusaza avuga ngo ese kuki wahamagara wowe wenyine tese hari icyo baba bampaye ubundi weho ubumpama ugira ngo hari ikibazo gihari nyine icyo bampamagara ubwo muracyumva nkikoraho mu muryango iterambere narigezeho abana bose bari mu mashuri wiga segonderi mbasha kumurihira ubwo ibyo kaba ari iterambere rwose numva naragezeho ku iterambere ry'umugore agezeho ubundi jyewe mba mu rugo nta n'umugabo mfite namubuze dufitanye umwana umwe ariko ubu ngubu kubera ino koperative uba ugeze mu rugo wasanga nshobora kwigurira nk'inka nkayorora abana bakabona amata yo kunywa byose mbikesha iyi koperative nta kandi kazi ngira mfite abana bariga amashuri ni ukuvuga ngo umwana niba agiye kwiga mbasha kumuha tike umwana niba aje kwaka isabune amavuta ntabwo nkibwira papa we kuko ndamufite nagize amahirwe yo kumusigarana ntabwo nkibwira papa we ngo mpa amafaranga yo guha umwana mbasha kumuha amafaranga kuko ntabwo nicara ndagumya nyine ngakora utwo tuntu twose tukampa ayo mafaranga nkumva nageze ahantu heza cyane twubake umuryango nyarwanda
hano umugore wo mu cyaro ntabwo akiri guhohoterwa nka mbere byaragabanutse te nuko twagiye duhugurwa tumenya amategeko arengera abagore n'abagabo barayasobanukirwa wenda ntibari babizi bityo ingo zikabana neza ntazibanye nabi nyinshi Women for women yatweretse abagore bataciye mu rukiko ko nta gaciro baba bafite. Muri abagore bataciye mu rukiko nanjye nari ndimo. Batwigisha ahantu hose batubwiye nkumva ndahisanga. Ibyo batubwiye nayo niho ndagenda ndabwira umugabo nti women for women yatwigishije ibyo guca mu rukiko kandi nanjye numvise ari ngombwa. Noneho yarambere bwose yarambwiraga ati se namubwira tujye guca mu rukiko akambwira ati se Therese ibintu byo guca mu rukiko we nta bashwana baraciye mu rukiko nanjye nkumva nibyo nyine nkituriza ariko aho maze bamaze kuduhugura bakatwigisha iryo tegeko numvise ntaho ndi ndagenda ndabimubwira mbimubwiye abanza kubyanga nyuma ndaguma kumwigisha ariko aza kubyemera urukiko turucamo ubu ngubu tuzi ko umwana washyingiwe nyuma ya 99 igihumbi kimwe magana cyenda 99 afite uburenganzira kubona umunani kwa se nk'umwana w'umuhungu ibyo turabizi nta mudamu n'umutabizi mbega nta kibazo dufite muri makeya n'ugifite ubujiji mugenzi waramusanga akamwegera akamuganiriza twubake umuryango nyarwanda ubungubu w'umugore yamenye gutegura indyo yuzuye kera iyo umugore mu rugo yabaga afite ibijumba hano iwacu nyine ukaba ufite n'ibishyimbo wumvaga gikemutse ariko ubu tumaze gusobanukirwa kugomba nimba ufite abana cyangwa nimba utanabafite ugomba gutegura ibyo wuzuye ugateka ugashyiramo bibiri imboga ibinyabijumba indyo yuzuye mbese turazi kuyitegura turazi ibiyigize mbere twari tuzi yuko indyo yuzuye iry'umusirimu ikaba iry'umukire wahawe amafaranga na leta yenda ahembwa ariko ubu twamaze kumenya yuko indyo yuzuye atari ukuba ugombye kuba ufite amafaranga menshi twamenye yuko ari ukubona imboga ukabona ibinyamafu n'ibinyamisogwe ibyo byose ukagerageza kubitegurira umwana cyangwa n'umuryango wawe ugasanga indyo yuzuye urayibonye kandi utabishatse kure twubake umuryango nyarwanda nukuri ndashima leta y'ubumwe n'umudamu wundi we uri hanze aha utarajya muri koperative nkamushishikariza kugira ngo azajye muri koperative kuko iyi koperative igenda hari icyo igenda isunikira umudamu wo mu cyaro kuko abona amafaranga igihe atarazi yuko yakagombye kuyabona atari muri koperative ariko icyo nshimira leta y'ubumwe cya mbere ni uko iyi saha none yanangiza umuvumvu ndi umudamu ndagira ngo nshimire ubuyobozi bw'akarere kacu ka Nyaruguru bwatwitayeho cyane baradusura ntushobora kubyumva ngasubira ngashimira ubuyobozi ngashimira Paul Kagame nyakugira amahoro n'amahirwe iyo gahora ku ngoma ni ukuri imana igahora imushyigikiye aho ari hose n'aho agenda nkashimira n'umudamu we uhora adutekereza igihe cyose nkumva namubwira ngo ese yazaje tukamwereka ibikorwa byacu tukamuha n'impano tuvuye mu maboko mwabyiyumviye namwe ubuzima bw'umugore wo mu cyaro wo hambere ndetse n'ubuzima bw'umugore wo mu cyaro w'ubu ngubu biratandukanye cyane nta mugore wo mu cyaro ukirwaza bwaki cyangwa izindi ndwara ziterwa n'imirire mibi kuko bose bamenye gutegura indyo yuzuye twabonye kandi ko nta mugore ugisabiriza ngo abashe kwikenura bose bakuye amaboko mu mifuka barakora ndetse ubu biteza imbere ku rwego rushimishije mwakoze kuba natwe mu kiganiro twubaka umuryango nyarwanda mwari kumwe nanjye Latifa Banegeye mugire ibihe byiza twubaka umuryango nyarwanda